kwambika bariya muturanye ubwire Yesu ngo mvuye kwambika abantu nambikiye umuntu wahaye urubyaro ndashaka ko nanje umwangashire mu gongo nanje nambike sha uyu Yesu Kristo nataguha urubyaro azaba ari n'igice azaba ari umugome Yesu n'igice sizongera no kumuvuga none nge nguhe introduction ya nyayo ushaka gutera imbere mwirirwa muduhamagara ngo mufite inyatsi shaka uzamura waheze hasi urebe ngo Yesu araguterura akaguterurana n'imizi ya yose nko kuri cya kidendezi wari warabuze ukunagamo ushaka ko iduka ryawe rihitinga shaka uwushira agafuka k'umuceri utajyanye kamera umubwire ngo mpeshe umugisha wirukana inyatsi mu biryo byawe urebe ngo uragira abakiri ukajya ubatondeka bakagira ngo wacishije urashaka icyubahiro n'igikundiro irukana umwuka w'ishari n'uruzerero ugabanye jaruzi urebe ngo Yesu aragutera nk'ikigejigeji kamera nk'igiti gishoreye imizi mu mazi ntabwo wakirirwa uririmba abantu b'imana batocaringuba bazengurukana ku macana hatandukanye wirirwa usabiriza ngo bagukoreshe ushaka uwusebya reka njya nkubwize ukuri kamera yawe narayibitse ni njye uyikenyereyeho ubwije ukuri ndi umuhanuzi w'imana imvura igomba kugwa mu isambu yawe iri mu ikofi yanjye nabaye nyibitse intebe ugomba kwicaraho narazibitse sha iyi mana ndayifite nayo iramfite nshingiye ku ishari mufite muzapfa muri abacakara b'abantu ariko nimwihana mukagarukira uwiteka azasubukura ya masezerano yabaye ibikuri yababwiye tutaramenyana nawe kutuvuga nabi turi mu mavuta mwakoze ereri ikomeye kandi ijuru ryarabisinyi njyewe sinjya mbesha ibi narabikoze nyakuba wakimanuka noneho nkubwize ukuri bakumpamagarire nanagutumiye ndakubura nashakaga kubikubwira live utihannye ishyari utihannye abazimu ufite bo kwirirwa usebanya ndombi kubwire ndi normal noneho ndi capable neza fresh kimanuka Jean Paul ujya kuririmba kandi nunaririmba uvanemo ibisopu usenga Imana iguhe iyerekwa ry'indirimbo urebe ngo turaguha views tugakoma amashyi kandi Yesu akakuzamura bitari ibingibi byo kwirirwa uzerera ngo nibishaka mwamubonye mwambonye noneho ndi normal ndi capable ndi serie sha iyankuye kwambarana na mama nkaba ngeze kuri uru rwego ukayivuga nabi nkagufata ni ukuri kwiyampamagaye ntaho uteze kugera nishaka ndacyaraho ukayivuga nabi nkagufata ukayivuga nabi nkagufata yavuze ngo Yesu ngo azaba ari igikenya ngo natakugirira neza azaba ari igikenya ariko Yesu akora icyo ashaka anyway agondwanyije ibyo avuga ibyo ngibyo mama ashobora no gucikwa bibaho ibyo bibaho ibyo byo icyaye mana n'icyaye icyaye n'ibyo wacyashe kwa farawo ibiduteye ubwoba byose cyaha bicyahe TV ihumure rya bose turabasuje kandi Ukabaye. Tubifurije amahoro n'imigisha. Tubifurije ibyiza byose bibonekera mu mwami wacu. Ndi kumwe na Zakari Bicyahe TV uyu munsi. Niyo turi kumwe nayo. Niyo. Kora subscribe kuri wewe uri kudukurikirana. Uri hirya no hino mu gihugu no hanze y'igihugu by'umwihariko mu Rwanda. Mwese kugira ngo tujye tubasha kubana mu buhamya cyangwa se mu byo Bicyahe TV ibategura mwahageze uyu munsi rero ndagira ngo tuganire na n'umukozi w'Imana Zakari twumve bwite icyo Imana imushyira ku mutima Bicyahe uramahoro ni amahoro ariko nene ndi kukwitirira TV ariko byose hamwe biragenda ariko ntacyo bitwaye kuko n'ubundi abantu banzi ku izina rya Bicyahe ngira ngo ni ry'abantu bamenyereshye ariko nitwa Zakariya nyirizina Zakari reka dufatanye dukomeze abantu badukurikirana batameze neza
turababwira ngo ni muhumure mu ijuru ari Imana yaba barwaye cyangwa se abantu bari mu bibazo bitandukanye muhumure mu ijuru aracyari Imana itabara Imana igumugisha sante mbere ibindi byose dusengere kugira ngo twinjye mu kiganiro Imana turagushimye tugushimye ubuntu bwawe bukomeye tugushimye kuri Imana y'amahoro tugushimye uburyo ubana natwe umunsi ku munsi izina ryawe nirihimbazwe turagushimye kutwemerera ko twinjira muri iki kiganiro ngwino ubane natwe kandi umuntu wese uzakurikirana ikiganiro ahabwe umugisha n'Imana ntaba ari twe ahubwo izina ry'Uwiteka bari ryorishyirwa hejuru mu izina rya Yesu amen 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 ntabwo dutinda mu isengesho nk'abandi basengera ibiryo ugasanga bamaze umwanya munini umuntu arashonje urugusengera ibiryo pasande ntiwasengera ibiryo ugasanga inzara yisha kubera gusenga isaha isaha yose njye biriya bintu usembe konda senga nka rya rindi rya mutabazi rimwe mutabazi asenga ari buri rasengesho njye narari kunze cyambere no kwizera mutabazi nagiye kumva numva ngari gusenga ngo mana ngo ubwo turamahoro ngo amen ngo ubwo ndasoje nise ubwo urasenza ati ye ubundi nta nubwo ibiryo babisengera ibiryo barabishimira ariko ni dukosore n'abantu basengera ibiryo ngo ndirukana abazimu mu buryo ngo ndatoke motoka katika jina la Yesu ngo abadayimoni baza kuva nta muntu usengera ibiryo ibiryo barabishimira shimira Imana turagushimye Imana kuguhaye ibyo kurya uti Imana ubyeze kubera icyo yabikuye mu murima biteze yagereka bikera ibyeze iki se irabyeze iki igihe byagiye mu nkono bishya ni Imana iraza kubyeza iki yabiretse bikera cyangwa bidashye nta mpamvu mujye mushimira ibyo ntabwo babisengera ya hanyuma Zakari hano hanze bimeze bite hanze ni yindi gukoresha ya mvugo ivuga ngo ku mihanda ntabwo mpavuga ku mihanda birakaze ntabwo ibyo mbivuga reka tuve kuri ibyo ngana wa mukecuru ngo hape nosiya wimbwira gutyo ibyo ntabwo tubivuze kubikoresha turivugira ku bijyanye n'iby'urugendo ntabwo mba mperutse guseka pe abari imwe mu nyumve rwose nzitwa na Zakari ubijyanye n'iby'urugendo nibyo tugiye twivugiraho ibiri hano hanze rero urabona ko bikomeye birakaze hano hanze hari umuntu umerewe nabi akaba bamwita umuvandimwe wawe ariko bene no kumbabaza pe arahangayitse biri kumbabaza biri kuntera agahinda ndi kuryama nkumva agahinda mu mutima nuko ndumugamba numva nanarira umugani ari umuntu wigeze kumbwira ati mva ataka abakozi b'Imana akamenyekanye nyine ni kwa kundi nyine ijambo yavuze ntiryaba riri hafi yo kurira abo umwe agatukisha bose nawe se urabona izina ry'Uwiteka ritatutswe kubera bitwa abakozi b'Imana si ibintu bizarangira ryarira twakubiswe neza neza twakubitiwe hareba inzega twakubite kiboko neza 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 ubu muri iyi minsi biri kugaragara ko abakozi b'Imana turi kugenda twinyuraguramo kubera ikibazo cy'igifu kubera ikibazo cy'igifu ni igifu none se ziriya nduru z'aba bantu barimo barakora ibi byose erega byose buri wese aba yishakishiriza ibyari umurimo w'Imana ibyari kwitangira umurimo byavuyemo gushakisha kandi aho izi social media ziziye zabaye nk'irimbi ry'abakozi b'Imana reka irimbi irimbi izi social media zimeze nk'irimbi ry'abakozi b'Imana bivuga ngo ni irimbi kuko hari abazaho bakabwiriza ubutumwa bwiza imitima y'abantu ikabohoka kubera ko bamenye ko social media iriho amafaranga bamwe social media mbere ntabwo bari babizi ntabwo bari bazi ko social media hari umuntu ushobora kukubonaho wenda akavuga uti umukozi w'Imana wamfashije kanku blessing nguha akantu ibyo rero kuva bamwe babimenya bamwe baremeye bazaho bari kubeshya kugira ngo bakunde babone ya support cyangwa se views ni ibintu bizarangira ryari ibi bintu ni Imana izabirangiza bamwumvise uriya nawe ntagenza rizashira nibyo nibyo abantu bibeshya ntagenza rizashira icyo ari cyo cyose hazabaho inzara habeho kurya habeho kutarya
ubwo ni ubuzima tuzabamo buri munsi ni nk'uko Yesu yaje mu isi abantu bazi ngo arabirangiza yasize atabirangije yanze kubirangiza kandi yarafite n'ubushobozi yarafite n'ubushobozi abiziyo birangiza ariko mission yari imuzanye yari yo gucungura abantu biriya birangiza twebwe twari kuba ariko bita twara abantu mu ijuru yari wita kumbanya nyine twebwe tukaba tuvutse yari wita kumbanya isi kabirarangiye neza ariko ubuzima bwo mwisi Yesu uko yabusanze niko yabusize urumva icyo yasize akoze cyari cyamuzanye kwari ukugira ngo uzamwizera wese atarimbuka abarwayi yasize bakirwaye abashonje yasize bagishonje abagikenye yasize bagikenye bivuze ngo rero nta gihe bitazabaho cyakoze uwo kurokoka azajya agenda arokoka ariko abo gupfa n'ubundi ntibazabura gupfa iririmbi rero rimeze nk'aho ryaje kurimbura abakozi b'Imana bivuga ngo nirimbi ariko nanone reka naye kuvuga ngo nirimbi kuko hari ababibone mu mugisha n'ukuri hari abumvise ubutumwa ubuhamya ahubwo byabirimbi bitewe n'uko umuntu yitwaye bitewe n'uko wabyitwayemo social media yakubera irimbi ako n'ikintu cyari cyo cyose nege social media gusa ntabwo ari social media yonyine ikintu cyari cyo cyose cyakubera irimbukiro mu gihe wakitwayemo nabi hari n'abantu babona umuntu yaje kuri social media ngo nawe ngupfuye nka babandi ngubwo nawe urapfuye ngo biriya bintu mwabyirinze ngo by'ama social media ngo mwamujye mu itangazamakuru ngubwo ni mupfuye ubundi biterwa n'uko umuntu yabitwayemo ko rero byo hano tuvugisha ukuri ibintu bibera hano hantu ntabwo bisanzwe tuvugisha ukuri ntabwo bisanzwe hari igihe umuntu aba yifitiye amahoro menshi abana n'Imana none abantu ugasanga bo baramubona bati ahubwo ufite uburwayi kuba utaragira umutima mubi kuba utarahinduka ufite ikibazo gikomeye ugasanga bamwe barahindutse barangiritse no mu yindi minsi shani hatari pe njyewe uriya muvandimwe kimanuka wenda si ubwa mbere nkoze ikiganiro muvugaho kimanuka ni umukozi w'Imana n'ukuri kimanuka ndi mu bantu bakunda indirimbo ze yego ndi mu bantu bakunda ubuhamya bwe n'ubukristo bwa kimanuka n'ukuri ni umukristo ariko ntabwo turageraho satani atarasa imyambi hari nk'indirimbo agira ivuga ngo uhumure uhumure senga kwawe kwarumviswe iyo wabwiye ni yera uriya mugabo araririmba nanjye ndi umuririmbyi ariko hari indirimbo za kimanuka yagiye aririmba nkumva zikoze ku mutima wanjye nkavuga nti kimanuka ni umukozi w'Imana iyo ndirimbo yaririmbye ivuga ngo urukundo rwararangiye yaririmbye indi ivuga ngo umwana w'umuntu ni hatari ni indirimbo nyinshi yagiye aririmba kandi zakoze ku mitima y'abantu n'abantu bagiye bampamagara bari Uganda bakagira ngo ndikimanuka kuko twagiye dukorana indirimbo bakambwira ngo kimanuka turagukunda arabamagara bari Burera banyitiranyije na kimanuka bivuze ngo kimanuka yubatse izina kandi ni n'umukozi w'Imana ariko muri iyi minsi shitani yamurasha yaravunitse cyane pe yarakoze mu gukurura murimo yaravunitse tujye tureba ibikorwa by'umuntu tunamushima kiriho ashobora gukora ikosa cyangwa ashobora no kuvuga ibiterekeranye ariko noneho reka tureke kureba ikosa ritoya akoze turebe n'ibindi bikorwa byamuranze byiza ubundi kirazira kubonaho umuntu ikosa ngo uhite umurundo umuriraho isinde wirengagije ibyiza yakoze yego uyu ni umugabo wabwirije ibiterane byinshi n'uyu munsi aracyabikora kandi n'uyu munsi aracyabikora uyu ni umuntu wafashije imitima y'abantu benshi kandi n'uyu munsi aracyafashe imitima y'abantu ariko biragatsindwa kubonaho umuntu ikosa ngo nurangiza uhita ujya kumurundumuriraho itaka mu by'ukuri kimanuka niba yarakoze ikosa ryo kuvuga ku muntu cyangwa se gucyaha no gukebura kuko wavuga ko ari Imana yari imutumye kuza gukebura nubwo wenda byabaye ngombwa ko avuga izina ry'umuntu yari imutumye gukebura runaka buriya nyine we byabaye ngombwa ko avuga izina ry'umuntu ubundi ikosa navuga yakoze na n'uyu munsi rikiri muri social media ni ikosa ryo kujya gukebura umuntu n'ejo bundi Justin ngira ngo yarabivuze aravuga ngo niba koko ufite message y'umuntu
si byiza kuza kuyitangira hano muri social media ngo uze kuvuga ngo njyewe ngo mfite message ya Zakaria ngo rwose Imana yakuntumyeho uze kubivugira hano kuri kamera ibyo biraza gufasha iki abantu bari hirya no hino ahubwo uje kunsenya ntabwo uje kumpa message Imana yagutumye bivuze ngo rero niba wenda kimanuka Imana yari yamutumye kara kantu kakamucika ko kugira ngo aze kubwira Theogene kuri kamera birashoboka ko nawe icyo gihe haba hajemo gukosa cyangwa se kuvangirwa tujye twemera sibyo cyangwa se wenda akaba yanabikoze avuga uti nimbikora birashoboka ko abantu bari bumvugeho birashoboka ko views ziri buzamuke ibyo ngibyo nta muntu utakosa abikora umuntu ari wese bishobora kumubaho satataraka kurasoma umwambi nyamara Imana yaranagutumye ari nabyo uyu munsi nyine biri muri social media kuza kubwirira abantu mu message public yego none rero hamaze kubivugira ngira ngo uri ya muhungu mu bigaragara afite ingabo nyinshi zimuri inyuma zimushyigikira mu byo avuga kandi none ugasanga abivuga afite confidence ya hatari kuburyo umuntu wari wese ashobora kuvuga uti wenda koko ni Imana imutumye ubwo ndavuga uri ya Theogene yego noneho we agaruka kuza kurandura kimanuka we yaje kumurandurira mu mezi hahandi umuntu avuga akavuga nibyo uryamaho urumva hahandi umuntu avuga akavuga nuko iwawe mu nzu hameze hahandi umuntu avuga akavuga nuko urya nuko ubaye ubuzima bwawe ku rwego umuntu avuga ngo muzagerageze ngo mumusure ngo murebe koko niba ari umukozi w'Imana ni nkawe yakavuze umukozi w'Imana ntabwo yakagombye kuba ahantu nkaha ntabwo yakagombye kurya gutya yakagombye ko ibintu nk'ibyo ngibyo byo kuba umuntu ashaka gushyira intege nke zawe hanze cyangwa asubuzima bwawe hanze niho rero naboneye ko ibingi batari umwuka w'Imana ahubwo ari Satani yahagurukiye mu bakozi b'Imana kugira ngo baryane bahangane umuntu niba kuzi intege nke ya none aho bari zaheraho akurandura noneho anavuge ko Imana yanamutumye yego kurabizi ko ajya no kumusenya nawe yaravuze uti mfite ibintu bitatu Imana yamumugiyeho ati byatumye ntabasha no kumuha ikiganiro ati cyakabira gira ishyari urumva ngo agira ishyari kimanuka atagira ishyari ntabwo ndi bumuvugire ngo mbyemeze cyangwa mbihakane ibyo nakazi ke ati ishyari rya kimanuka niryo rituma adatera imbere mu byukuri icyo ni ikintu ushobora kuvuga atari Imana ikigutumye ahubwo ari ukugira ngo usenye mugenzi wawe ari umutima wawe ari umutima wawe ugitekereje kugira ngo mugenzi wasenyuke ngira ngo mu kiganiro yakoze ejo bundi ku Musaraba TV ndavuga Theo yaravuze ngo abantu mwandashishije ka pistori ngo ngiye ndashaka ngo ngiyewe nzanyara pigi urumva mu byukuri uwo ni umwuka wo guhangana ntabwo ari umwuka w'Imana uwo ni umwuka wo guhangana none se mu byukuri arapigi cyangwa kurasishanya ibyo bintu Yesu ko yavuze ngo niba gukubita urushyi uhindure umusaya bakubite mu wundi mu byukuri ntabwo yaravuze ngo twemere duhangane ubu yaravuze ngo ca bugufi urumva ko urumva ko ibintu byokamana abantu bamwe babivuga batabizi pe rwose abantu bamwe ntabwo babizi pe ya ushobora no kuba waramenye Imana ugakizwa ariko noneho ukeneye inyigisho zo gutuma umutima wawe utuza ukamenye neza Imana nyakuri kuko Imana uri kuvuga ni Imana yaremye isi n'ijuru n'ibiyuzuye byose ntabwo igukunda wenyine kuko ku isi ifite miliyari zirenga umunani kandi yabwirije ikimanuka njyewe nta muntu n'umwe ahangaha nshaka kwinjiramo ariko Zakariya reka ngusabe ibintu ugiye kuvuga bibiye ibya nyuma ubavuga aba bantu ntabwo njyewe nshaka kuza ibintu by'amatiku ntuzi ko nabivuyemo njyewe yego njyewe reka nibwirire ikimanuka ikimanuka nkuziho umutima wo guca bugufi uri umugabo w'ibigango ushatse kurwanisha umubiri ntawagukozamo igipfunsi urumva rwose pe kimanuka ni umukristo avuze ngo ararwanisha umubiri ntawamukozamo igipfunsi yarwana nk'iyahitirere
ngira ngo nawe uramubona banza yarwana nka Goliyati yarwana nka Goliyati yajya aterura jumunya hirye ariko kimanuka no umukristo ni umukristo kimanuka nkuzeho umutima wo guca bugufi gerageza niba muri wowe mu mutima wawe nivuze ko hari ahantu waba warakosheje binyuze kuri uyu muyoboro wa social media cyangwa se witangaza makuru uzimbere ya kamera ubwo aheruka iwange oya nagari ubwo aheruka anyway hari gihe yigeze koze iwange azaje ndibwira ko aruhari twaraganiriye kuri Imbasi TV noneho tugeze mu hagati mbona ko yahindutse cyane mbona ko yabaye undi wundi mbona ko atari kimanuka wa wundi nzi ngira ngo abantu baranabyumvise mu kiganiro nageze ndavuga rero reka mube muganira kuko nubundi nawe nabonaga uri kudusaba ijambo ko ushaka kumuganiza ngira ngo abantu barabyibuka kera geze ira ntambara twarimo tumubwira ngo ibintu reka kwirirwa uwongera kubivugaho reka kwirirwa uvuga kuri aba bantu ubareke bakore ibyo bashaka bafite ubutumwa batumwe kandi butandukanye n'ubwo we watumwe niba bunahuye gendo mwuzuzanye ukora ubutumwa bwawe nabo bakora ubutumwa bwabo umukomeza umurimo w'Imana ngewe rero ntabwo undi bwemeze ko agira ishyari cyangwa atarigira kuko sigiye uri mu mutima we ibyo ni uburenganzira bw'uwabivuze naho yabikuye ntago mpazi ariko byibuze ibi bintu ntabwo bikwiye kubaho uko abakozi b'Imana bahangana pe abantu babyumve ntibikwiye kubaho uko abakozi b'Imana bahangana guhangana ngo ngewe ngo mfite yampamagaye ngo ngewe ngo muntinye mbese gutera abantu ubwoba no kubahabuka numvugaho urapfa numvugaho biragenda bitya uragira umwaku uretse gatoya wumve fata imyenda ku mafaranga ufite umwana yaguhaye jya kwambika bariya muturanye ubwire Yesu ngo mvuye kwambika abantu nambikiye umuntu wahaye urubyaro ndashaka ko nanjye umwangashire mugongo uyu Yesu Kristo nataguha urubyaro azaba ari n'igikenye azaba ari umugome mu bicara sinzongera no kumuvuga none ngiye nguhe introduction ya nyayo ushaka gutera imbere mwirirwa muduhamagara ngo mufite inyatsi shaka uwo uzamura waheze hasi urebe ngo Yesu araguterura akaguterurana n'imizi yose nko kuri cya kidendezi wari warabuze ukunagamo ntushaka ko iduka ryawe rihitinga shaka uwo ushira agafuka k'umuceri utajyanye kamera umubwire ngo mpesha umugisha wirukana inyatsi mu biryo byawe urebe ngo uragira abakiriya ukajya ubatondeka bakagira ngo wacishije urashaka icyubahiro n'igikundiro irukana umwuka w'ishari n'uruzerero ugabanye jaruzi urebe ngo Yesu aragutera nk'ikigejigeje kamera nk'igiti gishoreye imizi mu mazi ntabwo wakirirwa uririmba abantu b'imana ubatocaringuba bazengurukana ku macana atandukanye wirirwa usabiriza ngo bagukoreshe ushaka uwusebya reka njye nkubwize ukuri kamera yawe narayibitse ni njye uyikenyereyeho ubwije ukuri ndi umuhanuzi w'imana imvura igomba kugwa mu isambu yawe iri mu ikofi yanjye nabaye nyibitse intebe ugomba kwicaraho narazibitse sha iyi mana ndayifite nayo iramfite nshingiye ku ishari mufite muzapfa muri abacakara b'abantu ariko nimwihana mukagarukira Uwiteka azasubukura ya masezerano yabaye ibikuri yababwiye tutaramenyana nawe kutuvuga nabi turi mu mavuta mwakoze ereheri ikomeye kandi ijuru ryarabisinyiye njyewe sinjya mbesha ibi narabikoze nyakuba wakimanuka noneho nkubwize ukuri bakumpamagarire nanagutumiye ndakubura nashakaga kubikubwira live utihannye ishyari utihannye abazimu ufite bo kwirirwa usebanya ndikubwire ndi normal noneho ndi capable neza fresh kimanuka Jean Paul ujya kuririmba kandi nunaririmba uvanemo ibisopu usenga Imana iguhe iyerekwa ry'indirimbo urebe ngo turaguha views tugakoma amashyi kandi Yesu akakuzamura bitari ibi ngibi byo kwirirwa uzerera ngo nibishaka mwamubonye mwambonye noneho ndi normal ndi capable ndi serie yankuye kwambarana na mama nkaba ngeze kuri uru rwego ukayivuga nabi nkagufata ni ukuri kwiyampamagaye ntaho uteze kugera
nishaka ndacyaraho ukayivuga nabi nkagufata ayikemvuze ukayivuga nabi nkagufata gatoya yavuze ngo Yesu ngo azaba ari igikenya ngo natakugirira neza azaba ari igikenya eh ariko Yesu akora icyo ashaka anyway agondwanyije ibyo avuga ibyo ngibyo mama ashobora no gucikwa akabivuga gusa reka ngaruke kuri aya magambo Zakari aya magambo ge ntabwo ndi buyinjiremo kuko ashobora no kuba ayavuze kubera amarangamutima nibyumvira bye kandi nanone gukorera mu mwuka ni byiza nanone ibi bintu byo guhangana kw'abantu b'Imana nagiye nkunda abantu benshi kubibabuza ibintu bizagenda bigira ingaruka ku bantu igihe n'igihe uko bizagenda bisimburana niba koko uyu muntu ashobora reka mvuga aya magambo niba koko uyu muntu ashobora kuba bivuza ari kumwe n'Imana ahagiye na gatoya ko abantu bakomeza izi ntambara zo guhangana sibyo kubera ko ibintu birakabije cyakerekezo cyabyo nta ntego yabyo nta nyungu ibintu bimaze abantu babwirije ubutumwa bwiza cyangwa bakavuga bati kubwiriza ubutumwa bwiza byaratunaniye reka dukore n'ibindi n'akandi kazi hano hanze bacuruza bahinga bakorora bakora n'akandi kazi kenshi nk'ubu ngubu inshuro nyinshi arije mba ntasinziriye wenda naraye muri ibi ngibi bya social media ugasanga amaso yiriwa njyaniriwe bitotsi byanyishe ariko ugasanga rimwe na rimwe ndaza ahangaha kuri social media nta kintu nje kubwira abantu nibaze kwe nta kintu kizima ndi buze kuzanira isi ntabwo tukaza kuvuga amafuti gusa tukaza kuvuga ibyo guhangana tukaza kuvuga ibintu bitari buze gufasha abantu by'amatiku gusa uretse ko ngo hari n'abantu bakunda karabaye ukabaye abanyarwanda nabonye abanyarwanda dukunda biracitse runaka bamufasha asambana runaka bigenze gutya bigenze gutya na gutya mbese ibyo bintu abantu abanyarwanda turabikunda ariko nta kintu na kimwe usanga bitwubaka cyane cyane ariko bikunda abantu usanga nyine nabo bakunda ibintu bya karabaye ariko nk'umuntu ushaka kugira ikintu yunguka hari umuntu warushye abashaka kwiruhukira mu mutwe ibaza umuntu ararushye arashaka kwiruhukira mu mutwe wenda aravuze uti kanjye kuri YouTube ndebe ko hari ijambo ry'Imana cyangwa se hari n'umuntu washyizeho ikiganiro gishobora gutuma nduhuka mu mutwe mu rutwe n'abansaba ibisekereza abantu ariko ahubwo zikare ibyo we mwebwe abakozi b'Imana murarutwa n'abansaba ibisekereza abantu ahubwo nibo tugiye kujya twizanira kuri kamera cyane bakadusetsa batwihera ibiganiro byisekereza abantu mwebwe ibyo kuvuga ijambo ry'Imana no kubwirira abantu ubutumwa bwiza byabananiye ni mubireke bansaba bikorera akazi urumva babigiye bijya bikorera akazi iyo bijya nabonye yaraguze n'imodoka urumva afite imodoka nziza cyane abana bari gukora abana bari gukora Dani yaguze n'imodoka muri bya bintu byo kwisekereza abantu ashimisha abantu bakajya kwihukira mu mutwe aho kugira ngo ujye kureba ibi bintu by'amatiku ngo nabakozi b'Imana bije no kugutera umuvumo byagutera n'umuvumo cyangwa bikagutera n'umwuka mubi wo kumva utazongera no gusenga abantu ugendaje mbahungeza kare bishobora gutuma abantu bava no ku Mana ntibazongere no gusenga ugasanga abantu ntibagisenga bitewe n'ukuntu bagiye babona mwebwe bitwa ko muri abakozi b'Imana mwirwa mu ntambara mwirwa mutukana rero ngo ni abantu b'Imana ngo ni abakozi b'Imana ndaje mbahunge ngengenza ntambutse inyigisho yanjye nigisha ijambo ry'Imana nifate bari abantu baruhure bagiye muri social media bakabwiriza bakigisha abantu ijambo ry'Imana bagahanurira isi bakareka kuza mu matiku ngo wengwe Imana yanjye ntuyizi ngo uzayivugaho izamuvuma mbese ugasanga murimo murahanganisha Imana Imana n'inyabingi ni ryangombe n'ibitega mugendana wenda ngo murabyohererezanya ngo murushanye imbaraga ubundi iyi Imana mwasanze ari bitega muri kugendana ni amahembe se mutunze muzajya mwohererezanya kugira ngo buri umwe agaragaze ko afite ihembe rirenze iry'undi rero reka nkubwireza kare aba bantu hano udafashe umwanzuro kare wo kubagendera kure baza hano ugasanga baratukanye baranarwanye ugasanga ibintu bya bindi bitaga ko ari umurimo w'Imana
ahubwo byabaye birutwa nibibera mu kabari nibibera mu kabari rero yewe ahubwo nzaya nza nigisha ijambo ry'Imana ubutumwa bwiza ubundi twakira abantu bisekereza abantu byo zawakire tsabyi ahubwo bansabi tugiye kujya tubashaka baze baduhe ibiganiro byo kwisekereza abantu baze bishimishiriza abantu baruhuke mu mutwe none ku ijambo ry'Imana ryatunaniye gutambutsa ubutumwa bwiza byatunaniye kubwiriza ubutumwa bwiza turi kuza muri social media tuje gutukana bararwana tuje kuhangana buriya reba video z'abari abahungu bazikora nyine bagamije gushimisha abantu bagamije kugira ngo abantu bishime banezerwe nese umuntu araza kuvuga uti ngiye imvura igwa mu butaka bwawe ndanyikenyereyeho nta kime kizagera mu nzi wawe nta n'urujojo ruzahagwa nta nagatonyanga byose nabikenyereyeho kamera kimanuka ko nta kabundi ko nta kamera nzugira iyi kamera bakenyereyeho urayigira ubundi kimanuka agira kamera nta kamera agira nawe yajajabaga nkatwe twese urumva nawe ni umujajabye nkatwe twese aracyashakisha wa muvandimwe uri gukenyerera kumugisha w'abandi uri gukenyerera kumugisha wa kimanuka niba Imana yaravuze uti nzamuha umugisha kimanuka reka nubundi zawumuha reka mvugire ijambo kandi nawe ntabwo yafunga uwawe ngo bizashoboke reka mvugire ijambo kimanuka unyumve kimanuka uri umuntu w'Imana kandi kimanuka ibintu rwose pe bivemo by'amatiko uyuza ubwiriza ijambo ry'Imana witahire ubwiriza inyigisho y'Imana witahire niba wumva ushaka n'abantu bo gushyira kuri ikene yawe reba baba pasiteri nutabona wirebere babandi basetsa abantu uruhura abantu mu mutwe basa aho kugira ngo uje mu bintu nitunazibura tuzajya no mu muhanda dufate n'inkuru nitunazibura tuzajya mu byaro dushaka abantu bafite ubuhamya hano hanze hari ibintu byinshi byo kwigisha birahari byo kwigisha birahari abantu bafite amateka ubuhamya bwa ruhura abantu imitima yes abantu bafite ibintu banyuzemo bya ruhura abantu imitima cyishye aho kugira ngo wakira abantu bo mu nduru batukana barwana benda kwica akira babandi baza basetsa abantu bigirize uvuge ngo okay wasekeje abantu just byarangiye umwigisha wese uri kuza muri social media araza yigisha ko bagiranye ikibazo ngahebaze urumva niba umuntu yaragucokoje gatoya ikigisha uri bwigisha ni ikimuvugaho gusa ningakwa kundi wigisha ijambo mu rusengero ryafasha nk'umuntu kavuga atiri jambo riramfashije ati yo mukeba wanjye abahano cyangwa amabuko akabahanga iri rya riryi urumva Zakari akumva ko bakigisha ibintu bihwanye n'amaranga mutima ye Zakari reka nkubwire yebo n'ubwa nyuma mvuze ko aba bantu mbagira inama kandi ntabwo mbagira inama kuko mbanze nta nubwo nishyira hejuru nta nubwo ndi igitangaza ndi umuntu nkamwe wavukiye amezi nkayo namwe mwavukiye kandi niyo naba naravuka yarenza iyo ngayo icyo nzi cyo nuko ndiho ntabwo ibyo ngibyo najye kubyisobanuraho hanyuma ikintu ushaka kubabwira bavandimwe nimubwirize ijambo ry'Imana mutambutse ubutumwa niba Imana yaraguhaye ubutumwa butambutse neza muri discipline kandi ujye kureba uwo yabubwiye kuko ntabwo yabubwiye isi yose niba mbivuge niba Imana yaraguhaye ubutumwa bwa Daniel ngwino urebe Daniel umuganire umubwire ubutumwa bwitahiye niba rero uje kubwira ubutumwa kamera ntabwo ubukire ubwa Daniel bwabaye ubwise ubwo rero ntabwo ubukindebe ngewe nshobora guceceka nkihangana kuko ngewe nta n'umuntu wamvuga ngo ngenze kumusubiza ayo mahirwe ntabwo nayamuha oya intego yange ni ukuvuga Yesu nkavuga ubutumwa bwe yampaye nta n'umwanya na muto yanabona wo gusubizanya n'abantu reka mbahe message yamvuga neza cyangwa nabi ibyo nibimureba niba yamvuze neza okay mani mumugisha niba yamvuze nabi nabwo afite impamvu niba ibyo yavuze ari ukuri nta kibazo niba yaravuze n'ibinyoma it's okay reka mbahe message Dani basome mu rwandiko rwa mbere Paulo yandikiye Timoteyo igice cya gatanu urwandiko rwa mbere Paulo yandikiye Timoteyo mu gice cya gatanu aba ariho basoma Paul avuga uburyo bwo guhugurana ubugwaneza cyangwa se uburyo umukristo yakagombye guhugura mugenzi we no mugihe amubonye amafuti atitwaje kuvuga ngo Imana yambwiye urumva kuko ibintu byose muravuga ngo yambwiye iyo Imana Bibiliya iravuga hano ngo urwa mbere rwa Timoteyo ibice bitanu sibyo umurongo wa mbere ntugacyahwe umukuru ahubwo umuhugure nkaso nabasore ubahugure nka bene so abagore bakuru
ubahugure nka nyoko n'abagore bakiri bato n'abakobwa ubahugure nka bashiki bawe ufite umutima utunganye rwose amen ufite umutima utunganye rwose ufite umutima uciye ubahe abapfakazi bari bari abapfakazi by'ukuri reka nsoze kuri murongo wa kane ariko umupfakazi niba afite abana cyangwa abuzukuru babanze kwiga kubaha abo mu muryango wabo no kwitura ababyeyi babo ibibakwiriye kuko ibyo ari byo bishimwa imbere y'Imana yego torejaho mu byukuri niba wabonye ho mwene se kosa yari kosa nibyo rwose nta muntu udakosa muri iyi si y'Imana nta muntu ushobora kuvuga ngo ndabaho ndende mfa ntakoze ikosa na ntabwo ibyo bizashoboka muri iyi si Yesu nawe haraho yageze aravuga ngo data niba bishoboka iki gikombe kindenge kandi abizi mission yamuzanye si Yesu none rero ntabwo tubwiye abantu ngo ni mukose yego ntabwo tubabwiye ngo ni mukose ntibinakwiye ko banakosa ariko bishobora kubaho ko ugwa mu ikosa ubishobora kubaho utabizi rero iyo ubonye wariguyemo ntabwo bikwiye na gatoya rwose ntabwo bikwiye abantu nibumvikane niba umuntu umubonye wikosa muganize mu mwuka mwiza yego umuhugure ndibwira ko nubwo yabadahugura ibyo ntago bikureba ikingenzi ni uko umubwira wowe akumva kandi reka nkubwire ntago wafosinga umuntu ngo kizwa kumbaraga ngo kizwa kumbaraga kumbaraga se bibaho none se uraba mu nzu no mu mutima we ko buriya n'umuntu mubana mu nzu udashobora kumuhata gukizwa atabishaka ntabwo bishoboka ahubwo mwigisha ijambo ry'Imana akizwe akizwe nutari mwigisha icecekere cyangwa ikwirirwa ujya guhangana nawe uvuga ibintu byinshi oya ubundi niba uri umukozi w'Imana nyakuri ukumva abantu bakuvuza amagambo ukumva mbese binagutushije mu mutima burara ukuntu umuntu bamuvuga ka kamere kakazamuka kavuga uti ndababaye runaka mvuge ntandusha n'amavuta ibyo nabyo mukunda kubyitwaza ngo ntandusha amavuta ibintu by'amavuta mwadukanye ubundi ibi bintu mubikure ngiyewe nibaza n'ukuntu abantu barushanya amavuta byaranyobeye ibintu mubikure ko twese twahamagawe n'Imana yabo hahaye talanta eshanu yabo hahaye ibyiri yabo hahaye imwe bose n'abakozi b'Imana uko maze rero nongere mbibabwire ni ukuri pe dufite ikibazo gikomeye mu Kristo maze kubyitegereza nitonze tuje dufite ikibazo gikomeye mu bukristo bwa hano mu Rwanda ngo murushanya amavuta ngo uyu ntandusha amavuta ayo mavuta nayahe ngo ntandusha ngo ni jambo ngo aho mpagarara ntiyahahagarara ngo uri munsi y'amavuta yanjye ariko munsi y'amavuta ureka turebe ureka turebe muri Matayo muri Matayo ibice 25 haravugwamo abakobwa 10 batanu bari amavuta bari bafite amavuta y'abahanjuzi abandi batanu bari bafite amavuta ya bakoreye amavuta ya nyayo none amavuta murushanwa ni mavuta bwoko ki kuko umwuka w'Imana so guhangana Yesu yatoranyije intumwa zigeze muri 10 na zingahe ntabwo nta ntumwa nimwe yigeze arutisha indi zose yazigishije gukundana no kubahana no kumenya ko zose zikorera intego imwe hakaba harimo izishinzwe kubarama amafaranga bahawe yo kubagaburira hakaba harimo izishinzwe kubwiriza izishinzwe kumufasha mu kwiherera mu gusenga zaba harimo intumwa buri ntumwa ifite inshingano buri ntumwa ifite inshingano kandi buri ntumwa yabaga ifite inshingano itandukanye n'iyindi yabaga ifite n'umutima utandukanye n'ubuyindi hakaba bumva vuba hakaba bumva batinze hakaba nabibwiriza bakumva mbere yuko avuga none ibintu byo kurushanwa ngo amavuta ibintu uko ari byo numva byateye binateje n'ikibazo n'akaga ibyo ni biki amavuta ubundi cyo mwita amavuta ni igiki mubwira umwuka wera w'Imana utanga amahoro n'umutuzo n'ubwisanzure n'ubugingo niwo mwisa amavuta umva nkubwira umugabo waciye bugufi bikanezeza umugabo witwa Apollo yari umwigisha ngo ukomeye umwigisha ngo yaranze amategeko ngo Apollo yavugaga disikuru y'ijambo ry'Imana ngo abantu bose bakavuga uti ku isi tubonye intyoza mu kuvuga bibiliya uyu mugabo witwa ngo Apollo yarabwirizaga ngo ahantu abwirije
abantu bose bakavuga uti Apollo niwe mwigisha twumvishe wigisha nka kurujya wumva gitwaza yigisha amateka ukavuga uti ni dogiteri koko urumva Apollo niko yarameze ngo ahantu Apollo yageraga ngo Paulo ntiyakandagiraga mu kwigisha ariko ngo ikibazo Apollo yarafite ntabwo yaraza umubatizo w'umwuka wera yaraza umubatizo wa Yohana wenyine noneho ngo Paulo hageze asanga abantu Apollo yigishije bafite doctrine ziri hejuru ariko utababwira ibyo kubatizwa mu mwuka wera Paulo agenda abigisha gahoro gahoro ariko ngo Paulo anahagaze ati Apollo ni wuzi kwigisha ati Apollo ni ufite amavuta yo kwigisha ati Paulo arigisha tugasinzira ta Apollo afite amavuta bigaragara ko Apollo yari intyoza mu kwigisha hari ukuntu umuntu aba ari intyoza akumva ko ubwo nyine ari hejuru arenze afite amavuta rwo umuntu aba afite confidence yo guhagarara imbere y'abantu yavuga abantu bakavuga uti kwera uyu muntu uyu uko mutumishi wa Mungu ariko ngo Apollo aza gusobanukirwa Paulo amwigisha iby'umubatizo w'umwuka wera kuko ngo Paulo abantu bose Apollo yigishije ngo yaraje akajya barambikaho ibiganza bakuzura umwuka wera abarambitseho ibiganza bakuzura umwuka wera ngo Apollo abyitegereje aravuga ngo kumbe hari icyo ntarinze hari ikindi kintu ntarenze nawe aca bugufi yigishwa iby'umwuka wera yigisha noneho na cya kindi cy'umubatizo w'umwuka wera yagisobanukiwe yego ariko iyo aza kuba umuntu wishyira hejuru yari guhangana na Paulo akajya mu bwiro tetoka wowe naho nigisha wowe ntiwahakandagira ninge kuko ibintu by'amategeko byose ndabizi ariko yaciye bugufi aravuga ati nange reka nigishwe yego harabakunzi b'Imana batazi guca bugufi ngo nabo bigishwe mwiza wo guca bugufi eh ngo bigishwe bigire kubandi bavuga uti nange hari ibyo nkeneye kwiga ariko ngo murushanya amavuta ngo mungo murakaze nta muntu ukazubaho muntu kaze ni hari ibyo ufite hari ibyo ufite ntafite nange hari ibyo mfite udafite wakagombye kwigira kaze ni Yesu dapfa ni Yesu wenyine naho umwana w'umuntu wabaye inyama n'amaraso utonyoka uzi ko ejo bundi umuntu abaho ejo bundi izina rye rikaita ryibagira nabo agapfa tukamwibagirwa ari yengwa abantu bajyaga baza bakabwira Yesu ngo hahirwe inda ngo hahirwe inda yakubyaye n'amabere yakongeje we ngo ariko uyu mubyeyi arahirwe koko Yesu akababwira uti muhave toka hahirwe amabere yanyonkeje arambwo cyahirwa data wo mwijuru n'abamwumvira bese abahiriwe n'abumvira data wo mwijuru arangije ngo bakagera n'igihe bamwita ngo ari kuri mwiza yazaga ngo uti munyitira iki mwiza ayo niyo magambo dore munyitira iki mwiza ariko murakunda ko abantu babasingiza murakunda ko abantu babatinye ngo babahabuke ngo mumere nk'inyamaswa mujye mwirwa mutera abantu ubwoba ngo njyewe ngo mvuzeho ngo wanapfa ngo mvuze ngo Imana yanakwica urumva uri igiki ku buryo umuntu agutinya ukamera ukaba nk'inyamaswa abantu bose bakajya bagutinya ngo bakwitondere uri igiki uri igiki ku buryo abantu bakwitondera reka ibyo ngibyo tubirenge zakare reka mbwire Dani buriya nta umuntu uwo ari we wese kuri iyi si agomba kwicisha bugufi ukamenya ngo ejo n'ejo ubundi ibi ngibi bishobora guhinduka ngibi reka ngira ngo ngibi nawe tumaze kumarana iminsi reka nkubwize kuri Zakare guca bugufi niyo ntwari iruta ibindi byose ushobora guca bugufi ukagera kure aho utigeze utekereza ko wagera ntabwo ndibuze wenda kuvuga ngo nuko turi kumwe buriya no umuntu najya akora neza ujye umushima akiriho yego mu gihe tumaranye ndatekereza ko mfite byinshi maze kukwigiraho urumva amen uri mu bantu baca bugufi kandi batiyemera kandi wakagombye kwiyemera bitewe n'ukugaragara urumva physically ukugaragara physically wakagombye kwiyemera ariko uri mu bantu baca bugufi kwitaka ku rwego nta n'umuntu wakeka ko hari ukundi kuntu meze ariko ugasanga umuntu afashe kudufaranga tutanangana gutya urumva hari n'igihe abantu bazajya bavuga ati bari abantu barasaze ugasanga umuntu afashe kutuntu tw'udufaranga tunganurya tangira kugenda nka dendo agakwega amaboko agakwega agatuza bamwe mugatangira kugendana imfunguzo nk'ijana ngo bakunde bamenye ko mufite amazu
abandi mugatangira kugendana za ko ntake ntaramuduka mugira hari nabashira ngo amatafari mu mfuka ngo hari nabashira amatafari mu mfuka ngo bakunde bamenye ko mufite amakofa byimbye reka nkubwire ibyo se bizabamarira iki reka nkubwire akantu kamweza kare buriya mu buzima hari ikintu nabonye gikomeye buriya ikiza gutekereza kure ni ibintu bisumba ibindi byose impamvu ni mweza kare ubu uyu munsi ushobora kwirata ukishyira hejuru ukishyira hejuru ukigira umuntu w'igitangaza ukigira umuntu w'igitangaza ukigira ibiki ukanga ko hari umuntu ugusuhuza nabo mwari muzenye bose mugatandukana ukabicaho ukabicaho ariko umva akantu kamwe kagutungura hari igihe kigera bya bindi byose wakoreshaga wishyira hejuru ukabibura byose ukabibura pe ubuse tuzi abantu bari batundiza miliyoni yo izbakenye uyu munsi bakaba bari mu nzu z'inkodeshanyo kwitaka ubuse tuzi abantu bari bari mu rwego rwo hejuru uyu munsi bakaba baciye bugufi abatonza amamodoka uyu munsi bakaba bagenza amaguru ubuse zakari ushobora no kwirata ukishyira hejuru bura uzirinde na rimwe mu buzima ko hari umuntu n'umwe mwagirana ikibazo Nubona hari nuwo mufitanye ikibazo musabane imbabazi. Yes. Nubona hari n'ishuti yawe mugiranye ikibazo ukabona mushobora gutandukana nabi. Musabane ikibazo musabane imbabazi. Kubera ko uyu munsi uriho. Ariko ntago uzi ko ejo uzaba uriho muvande. Yego. Ubushobora gusohoka hano ukagenda waba uri kugenda hariya mu muhanda imodoka ngo pa ikakwanura. Sibyo? Ushobora no kuba uri mu modoka uvuga uti ngiye hanaha imodoka ikabiri birindwi none aho rero iyo upfuye hari umuntu ufitanye nawe ikibazo akurikiza amagambo mabi yayo